mu Rwanda mu kugerageza gukemura iki kibazo cyo kongera agaciro kawa hari urubyiruko busanzwe rutari rumenyerewe muri iki gihingwa ubu bamwe bakaba baratangije ibikorwa byo kuyifunyika kugira ngo igere ku isoko yongera agaciro muri aba harimo nkabimenya imana Damien umaze imyaka ikawa ka 50 ahinga ikawa ndetse na nyina w'umuntu Aimé Belize twabashe kubona ko ahanini nitwe tuyikonsoma cyane turi kujya gusohoka dusohokere tujya kunywa ikawa urumva rero nitwe tuyikeneye cyane kuko tunayikenera yego n'abakuru barayikenera ariko ahanini nitwe benshi icyiza nuko twatangira tukayigira intérêt tukayishaka tukamenya ngo ikawa ikorwa gute twayitunganya gute igiciro kikiyongera hanyuma abahinzi nabo bakora ikawa neza abanyenganda bakayitunganya neza kugira ngo ishobore kuryohera amahanga cyangwa ibihugu binywa kawa muri inamangaruka mwaka ya 61 akaba nayo ifatirwamo ibyemezo byose bijyanye no guteza imbere igihingwa cya kawa muri Afurika nyakubahwa Hailem Mariam Desalem urebera uyu muryango wa Yako agaragaza ko afite icyizere abari muri inama ko ijwi ry'umuhinzi rizabwa umwanya muri ibiganiro I would like to encourage African countries to pay serious attention Nagira ngo mpamagarire ibihugu bya Afurika kwita cyane kuguha imbaraga uyu muryango wa Yako kuko uzateza imbere agaciro ka kawa nidufatanya mu gushakira umuti ibibazo byose uru rwego rurimo guhura nabyo uyu munsi Icyifuzo cyanjye nuko ibyemezo bizafatirwa muri inama ngaruka mwaka bizagira uruhare rukomeye mu gutunganya kongerera agaciro ikawa no gutuma ikawa yo muri Afurika irushaho kunyobwa hongerwa umuco wo kunywa ikawa ku mugabane wacu bigamije kunoza uruhererekane rwa kawa Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Jardine Mukeshimana arasobanura inzira u Rwanda rwafashe kugira ngo abahinzi ba kawa bungukire ku musaruro wabo Gorilla Cafe mukunda kubona ducuruza mu mambaraje y'umuhondo hari abahinzi bafite mu ruhare n'uru turita coffee farmer roasting company kugira ngo umusaruro w'ikawa wavuye mu baturage wongererwa agaciro ucuruzwe iyo ucurujwe ku giciro kiri hejuru hari inyungu igarukira abaturage tubona yuko niyo modeli twakagombye kugenda tuganamo gucuruza ikawa ikaranze nabyo bifite ibibazo byabo bijyanye nuko itabasha kugera kure cyane iciye mu bwato busanzwe ariko ubwo turimo tugenda tujya muri mu bucuruzi hagati yacu muri Afurika da CFTA ni ikintu kiza cyane kirimo kiza kuko ni hafi ya hose indege yacu Rwanda igerayo tukaba tubona yuko ni ibintu byadufasha gucuruza ikawa nyinshi yongereye agaciro bityo ikagurishwa amafaranga menshi kurusha ayo yagurishwaga ariko n'urwunguko ruvuyemo rukagarukira umuhinzi bimwe mu bihugu biza kwisonga mu guhinga ikawa nyinshi muri Afurika birimo Kenya Ethiopia Tanzania Cote d'Ivoire Uganda naho u Rwanda rukaza mu bihugu bifite ikawa nziza iryoshye miliyari 30 z'amadolari y'Amerika nizo zinjizwa n'ibihugu 60 bihinga ikawa ku isi kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali